ni amakuru ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ari gukomeza kugarukwaho cyane. Ibitekerezo by'abantu ni byinshi cyane, ariko kandi abantu bamwe bakagira bati utazi umwanzi asiga umubiri akawunogereza aziko bizahoraho. Mw'abantu mwe birarenze cyane, ubuzima ni butoya, kuba ku isi n'iby'igihe gitoya. Niyo mpamvu twagakwiriye kuba twagira urukundo tugakundana, kuko ntawuzi ejo h'umuntu, ntawuzi mu by'ukuri, ntabwo mu by'ukuri wuriwe uratwumva uzi ngo ejo bizagenda gute. Niyo mpamvu ikintu cyitwa urukundo wagakwiriye kuba wakimakaza. Yitwa Dr. Vincent Kanimba. Uyu mugabo yabaye umugabo w'umuhanga cyane mu bijyanye no kubyaza ababyeyi. Yagiriye abantu benshi ineza, yakoze ibintu byiza cyane, yakoze mu mavuriro menshi cyane, ngira ngo ni ubuhamya bw'ababyeyi benshi cyane yagiye afasha mu kijyanye no kubyara, gukurikirana ababyeyi batwite bakabyara neza. Donc imirimo yiwe ni imirimo itagarukwaho cyane, abantu benshi n'abantu umwe imirimo yiwe iri kugira si ngombwa kuyisobanura, irarenze cyane. Uyu mugabo ngira ngo wabonye ikiganiro cyiwe, ngira ngo umutwe w'iki kiganiro, ngira ngo ni ikiganiro yatanze ku Isimbi TV, aho uyu mutwe wari urimo amagambo akomeye cyane. Nawe yagiraga ati ngeza gusabiriza ndi docteur, ati Dr. Kanimba adatabawe ibintu biraza kuza kuba byaba bibi. Ngira ngo yavuze uburwayi bwiwe, ndaza kuza kuba nagaruka ku mateka yiwe, ese byagenze gute, byatangiye gute, ese nta mugore yari afite wo kuba yamwita mu kijyanye n'uburwayi bwe, ese uburwayi nareke, ndaza kuza kuba nakugezaho amateka. Ariko nkubwire ngo kuri ubu ngubu amakuru njye ubwanjye ambabaje, mpisemo kuba nakugezaho, ariko kandi anababaje cyane ari gukomeza agarukwaho n'abantu benshi bagiye batandukanye, bari kugenda batanga ibitekerezo. Ayo makuru na yahe ngiye kuza kubona yakugezwa, ni iyihe nkuru ibabaje cyane uyu mugabo? Mw'abantu, ikintu nakubwira, ushobora kuba utari umugome, wowe uriho uratwumva, ariko navuga ngo muri abagome. Niba uzi ko uri umwe mu bagize uruhare muri ibi bintu, uri umugome, uri umugome cyane. Uko umuntu azabaho ejo h'umuntu, mu by'ukuri nta muntu umera ngo bizagenda gute, usibye mu by'ukuri gukora ngo ejo wenda bitazagenda gutya, wenda ntazakena, ntazasabiriza. Ariko ku kijyanye n'umubiri, urugendo Imana yaguteguriye iyo rugeze byanga byakunda, wakwisaza, byagenda gute, iyo life ugicamo. Mw'abantu mwe, abantu niba nta mutima bagira, niba navuga ngo nta n'ibitekerezo, muze kuza kuba mwanyihanganira kuba nakoresha iyi mvugo, gusa nawe uri buze kuza kuba watwandikira igitekerezo cyawe. Abantu bize baba docteur, bakoranye na Dr. Kanimba, mw'abantu mwe baje kuza kuba bafata Kanimba, baravuga ngo Kanimba ibi bintu wagiye ujyana mu itangazamakuru uravuga bimeze gutya bimeze gutya, ni ukudusebya. Ibaze umuntu wize agatekereza akavuga ngo ibintu byo kujya gusaba ubufasha, byo kujya kuvuga uburwayi bwawe, rwose ibi bintu ni ukudusebya. Bati ntabwo nk'aba docteur, kuko hari abantu benshi babonye docteur like aragiye aravuze bimeze gutya bimeze gutya bimeze gutya, benshi batangira kuvuga ngo none se ngo na docteur ngo nawe ngo buriya ngo yabuze ngo amafaranga ngo yo kwivuza ngo ni igihe kinini yakoze. Ndagira ngo nkubwire ko imiti uyu mugabo afata igihe uburwayi bwamufatiye ndetse n'ubungubu ni imiti ya miliyoni ebyiri ku kwezi, ubwo shyiramo n'ibindi bintu nkenerwa bigiye bitandukanye.
kandi akaba yarafashwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri wenda ndaza kuza kuba nabigarukaho kugira ngo mbanze mwumvishe ko abantu b'abadokiteri bari kuvuga ngo biganye nawe ngo muri medicine ngo ni bagenzi be ngo rwose wadusebeje rwose iki kiganiro wakoze cyo kujya kwakwa amafaranga ubuvugizi rwose ibintu ntabwo byari bikwiriye. None se reka mbaze nkubwire, yahereye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri abantu babibona ko arwaye, abadokiteri bigira ngo donc turi abadokiteri yadusebeje byagenze gute, yahereye bibiri na makumyabiri. Ni ukubera iki mu by'ukuri ubwanyu muri kugenda muvuga ko ubwo nimwe ndiho ndabwira niba unari uratwumva uri umudokiteri wavuze ibintu uko Dr. Kanimba mu burwayi bwe mu bubabare bwe ukajya gukiniramo ukajya gukinamo wambaye inkweto z'imisumari ni nkako nabivuga muri izi nkovu ziwe muri ububabare bwiwe ukajya gukiniramo dok wambaye ibintu by'ibikweto bifite imisumari niba uri buratwumva ni ukubera iki yamaze iyi myaka yose ubwawe wowe wakoze iki kugira ngo Dr. mu by'ukuri ntarembe bigeze aha ngaha no kuba yajya mu itangazamakuru kuba yasaba ubufasha cyangwa se kuvuga urwanya ukajya ukavuga ngo yakoze ikiganiro rwose ngo yadusebeje. Nta muntu ukina n'umubiri, kandi ikindi kintu, ikintu cyakumvikana ko ubuzima bw'umuntu life y'umuntu mw'abantu mwe ibirenze cyane, nta ukina n'amagara. Amagara arasesekara ayorwa ntayorwa na gake. Nshobora kuba mvuze uyu mugani wenda ukabyumva mu yindi sansi, ariko ni ukugira ngo wumve ku kijyanye n'umubiri ko umubiri w'umuntu n'abantu mwe umubiri w'umuntu ntabwo ukinishwa na gatoya. Hari na benshi bari kuvuga ngo none se izi niti ziri kuza ngo yadusebeje zagiraga ngo yicecekere agende bwa burwayi dore ko kugira ngo ahaguruke mu abantu mu ntebe ni ibintu bigoye cyane, bisaba kwicara nta guhaguruka mu kwibiraho ngo kuko arasushumira cyane n'indwara yamufashe. Ndaza kuza kuba nabigarukaho cyane mu mateka y'ukuntu byagenze guhera 2020. None mu kwicara ubwo mwashakaga ngo apfe yapfata avuze kubwo yivugira ko ibintu byose yagurishije ubushobozi bwamushizeho, umugore we yamutanye abana bagera muri batatu abo bana ubwo agomba kubahahira. None ubwo nkawe uri kuvuga nk'ibi bintu ngo Dr. ngo yagusebeje wakoze iki k'imitungo yamushize n'abantu umwe, ni ibintu bibabaje cyane, ni ibintu biteye agahinda ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Uburyo abantu nk'ibintu byavuzwe n'abadokiteri byitwa ko mu by'ukuri basobanutse, abantu benshi bari kugenda bavuga bati ibintu rwose ntabwo nkawe nk'initi imeze gutyo mu by'ukuri wagakwiriye kuba wavuga ngo yagusebeje ngo wiganye nawe ngo uri umudokiteri ugasebeje ngo abadokiteri nk'abantu ni birarenze cyane. Reka mbere yuko nkugezaho amateka ese uyu mugabo uburwayi bwamufashe gute, mbanze nkumare urujo ko uyu Dr. Kanimba Vincent atandukanye na Dr. Kanimba Pierre Celeste. Uyu Kanimba musanzwe muzi ufite amavuriro agiye atandukanye, yiwe yari umukozi nubwo nawe yari yarashinze ivuriro afatanije na bamwe mu bandi badokiteri ndetse n'abandi bashoramari, ariko atandukanye na Dr. Kanimba musanzwe muzi abantu bavuga ngo ngiye kwivuza kwa Kanimba ibintu nk'ibyo ngibyo, ngira ngo uyu mugabo Kanimba nawe Pierre Celeste amaze kumenyekana, baratandukanye cyane. Dr. Kanimba usanzwe uzwi ubwo ni Pierre Celeste, afite amaklinike agiye atandukanye mu turere tugiye dutandukanye mu ntara zigiye zitandukanye cyane, yamaze kubaka izina. So uyu rero Kanimba niho ndakubwira Vincent atandukanye na Dr. Kanimba Pierre Celeste. Ndakeka ko abantu benshi ari abantu bari kugenda babyitiranya bakagira ngo uyu Kanimba usanzwe uzi abantu bagenda bavuga bati ngiye kwivuza kwa Kanimba, baratandukanye cyane. Uyu mugabo rero amateka yiwe
inda yake. Ngira ngo guhera muri gashyantare ubwo ndi mu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'2020 Dr. Kanimba ntakiva mu rugo ahora yicaye mu ntebe asusubira wari ingaruka z'iyo ndwara yamufashe mu buryo butunguranye. Dr. Kanimba n'umwe mu nzobere mu bijyanye no kubyaza abagore u Rwanda rwagize nyuma y'umwaka w'1994 yakoze amavuriro y'ibitaro bitandukanye mu Rwanda birimo Seashika, ibitaro byitura Umwami Faisal, Clinique Harmonie, SOS Vuriro, Kigali Citizen Polyclinic yari yarashinze kufatanye na bagenzi be ndetse n'abandi. Mu kiganiro yatambukije Dr. Kanimba w'imyaka 58 yavuze ko yafashwe avuye gushyingura nyina muri gashyantare mwaka w'2020 icyo gihe yavuye irusororo ananirwa kuva mu modoka ubwo bari bageze aho gukarabira. Yabanje gukeka ko ari umunaniro uko iminsi ishira bigenda byiyongera kugeza ubwo atangiye gukeka ko arwaye Parkinson. Yagiye mu bitaro Indera basanga niyo arwaye afata umwanzuro wo kujya kwivuza mu gihugu cy'Ububiligi. Ati ntabwo nashoboraga kwigenza kubera ko nari mfite intege nke cyane. Ati nageragezaga kwicara ariko nkaguma ahantu hamwe kuko nashoboraga kugenda. Kimina kurwara nk'umuntu wikoreraga akazi kahise gahagarara atangira kwivuza amafaranga ye. Yagiye mu Bubiligi muri Mata 2021 amara y'umwaka nabwo yiyishyurira. Ati buri mezi atatu nahuraga na muganga wamvuraga akamiti. Nyuma yo kubona nta gihinduka cyane kandi ubushobozi buri kuba buke, Dr. Kanimba yagarutse mu Rwanda akomeza kurwarira mu rugo no gushakisha imiti imufasha kugabanya ubukana bw'indwara yararwanye. Kuri ubu ari umuganga ukomoka muri Espanye uba I Kigali umukurikirana buri munsi, ariko imiti afata ku kwezi ayishyura nibura ibihumbi 200 by'amadolari ubwo ni asaga miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Aturumva nikoreraga ku giti cyanjye kumaze imyaka 3 udakora kuri wowe uri kwirwanaho wenyine usabwa imiti ujya kwivuza mu Bubiligi umutungo wose wari warashize. Dr. Kanimba avuga ko uburwayi bwe bamubwiye ko abukurikiraniye hafi akajya amavuriro akomeye bashobora kumwitaho indwara yigakira ariko bimusaba nibura amadolari y'Amerika asaga 117,000 hafi miliyoni 120,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Kuri ubu Dr. Kanimba avuga ko yitabwa n'umugira neza dore ko nta na kimwe we ubwe yakwishoboza kuko atabasha kugenda ahora asusumira ku buryo ntacyo yabasha gukora. Ibintu byarushijeho kuba bibi kuko uburwayi bwamufasha umugore we amaze kumutana abana 3 ku buryo nta wundi muntu yari afite wo kumwitaho. Mukamwezi Consulate wakoranye na Kanimba mu gihe cy'imyaka 10 avuga ko aho bigeze akeneye inshuti nabo yafashije kugira ngo abashe gukira uburwayi afite. Ati yari umuganga mwiza cyane, abadamu benshi baramuzi ku buryo hariya muri SOS ari abo twabonaga bavuye mu ntara baje ariwe bashaka ni benshi afashije. Ati n'ubu ariti ari abagitelefoni abambaza aho yagiye. Ati izo miliyoni zose rero ntabwo yazibona, akazi karahagaze imyaka 3 kandi yikorera amafaranga yabonaga ati kuko yakoze. Ngira ngo uyu mubyeyi avuga ko Dr. Kanimba bitewe n'ukuntu abantu bamu kundaga ndetse n'ukuntu yakoraga akazi ke neza ahamya adashidikanya ko aya mafaranga azaboneka. Ngira ngo mu by'ukuri ni ibitekerezo ubona biri gukomeza kugaruka kuri aya makuru aho ndaza kuza kuba nagushyirira nimero yiwe ya mobile money muri description y'iyi video. Niba hari ubushobozi ufite ukaba wamufasha, niba guhera ku madorari idorari ryose niyo ryaba rimwe ariko mu by'ukuri Dr. Kanimba Vincent akajya kwivuza iby'indwara aho yafashije abantu benshi cyane. Mw'abantu mwe ni ibintu ubona ko ku mbuga nkoranyambaga biri gukomeza kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ngira ngo update ku mafaranga amaze kuboneka mw'abantu mwe, ngira ngo Dr. Kanimba ngira ngo ari gushimira abantu bitewe n'ukuntu abantu bakomeje n'ubundi kuba bamwitaho. Ngira ngo Dr. Kanimba yavuganye na Sabe, ngira ngo ni nabo bakoranye ikiganiro wa Isimbi TV, hanyuma ni update yatanze ku mugoroba aho ngo akivugana na Dr. Kanimba yamubwire ko amaze kwakira kuri mobile money asaga miliyoni 30 mu munsi umwe. Aza gutangaza ko n'ubundi ngo yaravuye kwa muganga imiti iri kugenda iboneka neza, hanyuma no ku rubuga rwa GoFundMe amaze kubona amadolari ya Amerika
nabonye mu kanya ari 37,000 bw'abantu umwe aho sabe yakomeje agira ati dukomeze twitange maka yuriye indege agiye muri Mexique kwivuza mw'abantu umwe abantu benshi bari kugenda bakora ibikorwa bari kugenda bashimirwa cyane n'ukuri nawe niba ufite ubufasha reba iyo musi video muri description urabona nimero yiwe ibaruyeho amazina Kanimba Vincent muze kuza kwa mwafashije umuganga hanyuma kukijyanye n'abo bantu bari kugenda bamwibasira n'ubundi ari benshi bagiye batanga ibitekerezo byinshi icyane hari uwagize ati uvuga ko yabasebeje it's a matter of time gusa nawe akabona uko akwivuza indwara nka ziriya bitandukanye ndati ariko abantu barwaye mu mutwe babivuga bazi ko ati bazarangiza guta ati Imana nukuri ifashe Kanimba rwose ajye kwivuza hari undi wagize ati nukuri ibyo bintu turabidenze cyane ati abo docteur kweri biza ati ubuse yabashebeje ati bamufashije iki hari undi wagize ati mwesebeje se ninde wikuyeho igisebo ngo amutangira ari amafaranga hanyuma igisebo kimuveho ati ngewe mbona nukuri ati ibi bintu bibabaje cyane ati bega imibiri twambaye nukuri n'ubugome gusa hari undi wagize ati mbega nukuri ibi bintu birababaje cyane ati ubukoko ni gute bavuga ko yabasebeje ati byibura hari ubikwiho igisebo yirango ibitekerezo byinshi cyane biri gukomeza kugaruka kuri ariya makuru y'abari abadokitari bavuze ko yabasebeje bavuze ko like yagiye kwisuzuguza mu itangazamakuru kandi mu by'ukuri ubushobozi bwari bwaramushize abantu benshi bari gukomeza kunenga imyitwarire y'aba badokitari batangaje ibi bintu bavuga ko yabasebeje n'abantu umwe twifurije gukira vuba Dr. Kanimba Vincent yafashije benshi cyane ubuhamya ni bwinshi cyane ngira ngo na Tijara Kabendera yaramufashije ubwo yabyaraga mw'abantu umwe birarenze cyane reka tumwifurize gukira vuba ariko kandi tunamufashe nongere mbisubiremo iyo nimero iri muri description y'iyi video niba hari icyo ufite wamwoherereza kuri mobile money mw'abantu umwe turebe ko yajya kwivuza ndabakunda cyane nitwa Shadure kadukomeze tubane muzindi nkuru.